Kristakuzwa bavandimwe njya mutugarukiye kuri ya mikino olympique yabereye i Paris, ariko noneho nerekana uburyo abakristo kubera dufite imbaraga. Abakristo iyo roho w'Imana turetse akadukoresha hahinduka byinshi cyane muri iyi si. Ikibazo kizamo ahubwo ni uko hari abashobora kuba bari imbere kubera ko babatijwe ariko batareka roho w'Imana ngo abakoreshe. Ikindi rero ngira ngo mvugeho ni uko nyine ibintu byabereye i Paris, babyiruka batanye imikino olympique guhera nka ukwezi kwa karindwi, noneho bagakora imikino y'urukozasoni, imikino yituka ubukristu, isuzuguza, ukwemera, ariko by'umwihariko imikino yandavuza ugusangira gutagatifu kwa nyagasani Yezu Kristu n'abigishwa. Byabaye ibintu bibiri by'urukozasoni. Noneho ababikoze bari biteze ko bagiye gutuma abatuye isi bose bahindana, bakemera iyo myanda yabo. Myanda yabo ni ukuvuga iki? Myanda yabo ni ukuvuga ngo gushyiraho umuco utarimo Imana, kugarura imico ya gipagani muri ya mikino bakoraga, kwamamaza ibintu by'urukozasoni by'abantu babana badahuje ibitsina, cyangwa se abantu babana bahuje ibitsina, gucisha bugufi amategeko y'Imana ya Kiliziya, gusuzugura umuryango Imana yaremye, umugabo n'umugore n'abana. Noneho rero no kwerekana ko nta kigifite agaciro na gito mu bijyana n'imico yose y'abantu. Bari biteze batugo bibereye i Paris, bakaba bazi ko ari ahantu ku isi hose ngo hatangira ibintu byinshi, ngo na za revolisiyo n'ibiki byose. Niyo mpamvu bazanyemo ya sene yo gutuma umwamikazi Marie Antonia, bati nituramuka tubikoze isi yose izadukomera amashyi, bavuge bati rwose i Paris habera ibintu by'ibitangaza, n'intangarugero tugomba kugenderaho. Icyo bari biteze rero ntabwo ari cyo babonye, ahubwo bakubiswe n'inkuba bagiye kubona, bakabona mu gitondo. Aho kugira ngo abantu bashimagize uko imikino yagenze, n'ibiki n'ibiki n'ibiki, ahubwo babyuka abantu bavuga bati ibi ni urukozasoni. Byatangiriye ku batari n'abakristo muri Kiliziya Gatolika cyangwa se abakristo muri rusange, byatangiriye mu Bayisilamu, bikomereza mu Bayahudi. Wibaze nawe, Abayisilamu nibo ba mbere bagiye kuvugira abakristo bati ibi bintu ntabwo ari byo. Muri za Yuniversite z'i Kayiro babanditse amatangazo ahantu henshi, babuza ko ariya masenyi y'urukozasoni atambuka ngo agaragare ku mateleviziyo mu bihugu byabo, kuko bavuga ati ibintu ni ibintu bitabaho, bitabaho. Abayahudi baravuga bati Yezu twe twemera ko avuka iwacu, ntitwemera ko ari Imana, ariko ibyo yakoze bigomba guhabwa icyubahiro. Nabo bakomera kuri iryo jambo. Noneho abanyabyubahiro benshi barandika barimo ba Donald Trump, ba Perezida w'Uburusiya Vladimir Putin, n'abandi bagenda bandika bavuga bati umwe muri Turukiya agombye kwandikira Pati Papa rwose, gira ikintu ukora, gira ikintu uvuga, kuko gutuka ubukristu no gutuka abemera twese ni ugucisha bugufi, ni ugucisha bugufi umuntu. Byaje rero gukomereza cyane cyane ku bukeye bwaho rwose. Inama y'Episkopi yo mu Faransa ibikoze itangazo ivuga iti ibi bintu byabaye ni urukozasoni rwose, niba mugomba kugira ibyo mukora ntimukajye musuzuguza ubukristo cyangwa se musuzuguza iyobokamana cyangwa ririya, kuko uri nk'ikibereho guhuza abantu. Bakugeza aho ngaho rwose noneho birarenga rero bigera no ku bandi bo mu yandi bihugu byo ku isi, abaturage, abakristu, abasenyeri, abasaserdoti, abantu bamwe bashyiraho amasengesho yo kwigorora n'Imana kugira ngo urukozasoni rwabaye ntibigire ingaruka ku bantu. Abandi barenzaho rwose baravuga bati ibi bintu noneho ahubwo ni ukureba ukuntu twanabigira n'urubanza, kuko bakabije gutandukira. Nibwo rero abari bashinzwe iyo mikino batangiye kujya bisobanura buri munsi. Twebwe twari turi kwikinira ubupagani, ntabwo twakinaga ubukristo. Ubupagani bwose muje kubwamamaza nk'abandi.
no kubera ko imikino y'abagereki ngo yatangiye nko mu gipagani mu ryo twagaruye none ubwo se ubutumwa muri gutanga ni ubuhe ubutumwa mutanga muzana iriya seni yo guca umutwe umwamikazi ni ubuhe butumwa muri guha abantu ubutumwa mutanga muzana abana mukabavanga n'abakuru mu by'urukozasoni ni ubuhe butumwa muri guhereza abana noneho ukabona batangiye muri Kongo niba ngo hari abo twakomerekeje rwose kubera wenda imyemerere yabo ngo abongabo tubitwayeho batangira kwisobanura uko bisobanura niko abakristo barushaho kuvuga ntihaburagamo abavuga ngo ari Kongo ntacyo bitwaye nibyo ni ibintu byumvikana ariko abantu bamaze gusakuza bigafata igihe kirekire bakavuga bakagira bate byatumye ku hagiye kurangira icyumweru nako harangiye icyumweru urukozasoni rubaye Vatikani nayo irandika cyakora nakunze ubutumwa banditse ubwo bavuga uti Vatikani bavuga uti ni papa ubutumwa banditse baravuga ngo dukurikije ibyabereye i Paris tukaba twarumvise ibyavuzwe n'abaturutse ku isi yose ntitwabura natwe gushyigikira abo bantu bamaganye ibyo bintu byabereye i Paris ntitwabura gushyigikira mbona natwe mu by'ukuri abaturage baraduhagurukije abakristo baraduhagurukije abemera baraduhagurukije nta kintu bavuga nyine ngo vox populi vox dei ijwi ry'abaturage niryo jwi ry'imana kuvuga ngo rero kuba abakristo barahagurutse abakristo hirya no hino bagashyiraho amasengesho abo mu madini anyuranye bakavuga bati ibintu ntabwo ari byo bakabyamaganira hamwe uri umuyobozi waceceka ariko ntiwagera ubwo bwute none se ko abandi bose bavuze nagira nte ni nk'aho ari byo Vatikani yavuze dukurikije ibyo abandi bavuze umva natwe rwose ntitwabura gushyigikira ijwi ryavuze byamagana ibintu byabereye urumva rero ko ibintu biri kwamaganwa ibintu biravuzwe ibintu bigaragaye ko ari urukozasoni no kugeza nubwo na Vatikani yari yaricecetse rwose itagize icyo ivuga none igira icyo ikandika urwandiko rwo kwamagana ibyo bintu rero hari imbuto nk'eshatu byeze imbuto ya mbere kandi ikomeye cyane ni uko n'abatari bazi icyo iriya shusho isobanura bisangiye bitagatifu babyitayeho hari ababyitayeho mu murongo mwiza bavuga bati biteye isoni kubona basuzuguza kamere y'ubukristo cyane cyane ya kiliziya gatolika ari ryo sangiye ritagatifu rishushanya kirisito witanga nk'igitambo akamena amaraso ye kubera twebwe noneho abandi bakaba bari kubikinisha bayasuzuguza icyo rero cyabaye nk'ikintu kikiri imbuto idasanzwe noneho itumana iyo navuga rero abakristo dufite imbaraga nyinshi cyane ku buryo tuzikoresheje tukazishyira hamwe n'isi twayiteruye kubera ko kandi birumvikana paul mutagatifu ati mwahawe roho w'imbaraga ntimwahawe roho w'ubwoba ngo twawe n'utuma tuvuga ngo abba data akaba ari we uri utwohereza mu butumwa akaba ari we udukoresha akaba ari we utuyobora bibaze buri mukristo wese wabatijwe ndavuga uwabatijwe abyemera akaba umukristo afite ibyumba afite izo mbaraga n'ubwo bushake kandi akumva agomba gukorera ingoma y'imana aretse roho mutagatifu akamuyobora akamwereka ingabire yamuhaye akamwereka imbuto agomba kwera akamwereka impano yamuhaye akamwereka umwanya we muri kiliziya akamwereka umwanya we no muri iyi si kuko twebwe abasaserdoti mu gihe umurimo wacu ari uwo kwambaza ingoma y'imana tunica mu gitambo cy'ukarisitiya batagatifuza imbaga y'imana abakristo basanzwe muri wabo ni uwo guhindura isi bashyiramo umusemburo w'ivangiri ibaze rero uyu mukristo ahagaze ari mu butegetsi akayoborwa n'ivangiri ari mu buzima umuganga akayoborwa n'ivangiri ari mu bucuruzi akayoborwa n'ivangiri ari muri politiki akayoborwa n'ivangiri ari mu bwarimu akayoborwa n'ivangiri ari ahantu hose ukumva ko ari ivangiri igomba kukuyobora wemeye nibaze uburyo isi yahinduka ingero zifatika urebye nk'abantu bake Francisco Assisi umwe wenyine
nyuma y'imyaka ibiri akurikiwe n'abajene 1500. Ntibaze noneho habonetse ba Francisco Assisi 10 muri buri gihugu. Ivanjiri burya FPR ikagera ku bantu benshi. Urumva rero kugira ngo uhindure isi ntabwo bisaba ubumenyi bwinshi, bimenya ubushake bwinshi. Nicyo rero cyagaragaye muri iyi mikino ya Olympique, nuko hajemo ikintu cy'ubushake. Bavuga bati ibintu ntabwo byemewe, ntabwo bishoboka. Iyo ni imbuto ikomeye cyane. Abakristo dufite imbaraga zidasanzwe zishobora guhindura isi. Imbuto ya kabiri ni ugushyira hamwe. Ni ugushyira hamwe. Byarashimishije cyane kubona uburyo abemera bose bavuga bati no pakisi. Ibi ntabwo ari byo. Ibi ntabwo ari byo. Noneho abakristo mbere na mbere bose hamwe, abandi barasenga, abandi bagaragaza ko ari amashitani yateye, abandi bagaragaza ko ari nyamurwanya Kristo watangiye umurimo wari. Barabivuga, noneho ukabona bigeze ko abakristo bose twunga ubumwe kuri icyo kintu, utongeye kutari n'ibyo abarokore, abakatolika, abangilikani, abametodista, abapentekote, abakina, abakina, bose baravuga biriya bintu ni urukozasoni. Ubwo bumwe bwo guhurira mukwiye ngo twamagane iki? Ibaze dushyize mukwiye ngo dukore ibyiza noneho ukuntu byagenda. Isi yahinduka vuba cyane. Kubera ko abemera Kristo dufite ahantu duhuriye hakomeye. Twemera ubutatu butagatifu. Bamwe bavuga mu magambo gutyo, ariko abandi bose bemera Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Tukemera ko Kristo yazutse mu bapfuye. Kandi ko inkuru zigomba kwamazwa ahantu hose. Tukemera ko Kristo yacunguye abanyabyaha. Ariko nabwo tugomba kwakira batisimu kugira ngo dukire ibyaha byacu. Kandi tukanemera ko uwo Kristo wazutse mu bapfuye adutegereje mu ngoma y'ijuru, ku buryo kuba muri iyi si ni ugukora dutegura iyo ngoma y'iteka. Ibyo bintu turenze wenda ibijyanye n'imico ya buri gihugu aho ivanjiri yaturutse, tukemera Kristo nka Nyagasani, tukemera nyine ko yashyizeho kiliziya ye kugira ngo yamamaze iyo nkuru nziza, kandi iyo kiliziya ikaba yitwa Katolika, ikaba ihuza bose, nta n'umwe itakira, byatuma noneho twese tugendera hamwe mu gukora ibyiza no guhindura isi dukoresheje ivanjiri. Uko imbaraga zitakara mu mpaka ni nyinshi cyane ku buryo ntabwo ziba ziri kubaka. Icyo ni ikintu cya kabiri gikomeye cyane ngiye nabona cy'imbuto yeze muri ibi ngibi, ni uko abakristo, abatari abakristo, abemera Imana ku buryo bunyuranye baravuze bati no, ibi ntabwo ari byo. Bamwe bari bategereje rero ko ubupagani bwabo bugiye gutambuka, ngira ngo bagiye basubira inyuma nk'ikoti. Hari rero ikintu cyanshimishije ni uko mu gihe barimo basebya ubukristu, mu gihe barimo basebya ubukristu, hari abantu baje gukina hariya nabo mu mikino nyine y'i Paris, baturutse mu birwa bya Fiji. Fiji ni FIDGE, birwa bya Fiji. Murabizi ibirwa bya Fiji, wenda wasoma uti Fiji ariko bavuga Fiji. Ibirwa bya Fiji ni ibirwa biri mu nyanja ya Pasifika y'Amajyepfo. Ni ibirwa byinshi arishipelago nyine. Bikaba ari uturwa magana atatu. Noneho tukaba tubonye tubarirwa mu bihugu by'umugabane wa Oceania. Kapitali y'ibyo birwa bya Fiji byose uko ari magana atatu yitwa Suva. Ururimi bavuga rero mu by'ukuri hari indimi zabo zo muri Fiji, hari izikomoka mu Bahindi cya Hindi, ariko ubwoko bwo muri Fiji, noneho bakavuga n'Icyongereza kubera ko biriya birwa byose izo arishipelago za mu by'ukuri z'Abongereza. Bagira minisitiri w'intebe, nuko nabo ubwo nyine basa nk'abagendera ku mwami w'Abongereza, ariko noneho bakaba ari bafite abaturage batageze no kuri miliyoni imwe. Ni 900 hafi na 30. Ni nka 900 kwa 900 na 700. Urumva ntabwo ari benshi cyane,
ariko ku buso bwa kilometero kare 18 magana atatu iyo ngiyo mvuga ngo ntabwo u Rwanda rwo kwenda na bitandatu ubuso bo ni 18 bakaba tugeze kuri miliyoni imwe rero tukaba dukaba bakaba 16 urumva rero ko nyine n'ibirwa bitari bito bitari na binini cyane ariko rero ni ko abaturage barimo ari bake impamvu rero mvuze Fiji ni ikintu gishimishije bakoze bo baje mu mikino ya olympique hari abakinnyi babo batari bake agurupe keza bashimishije ariko niba ari ukubera ibyabaye niba ari uko bari babipanze kugira ngo ni uko bari babipanze bari babipanze ko buri gitondo aho kubyuka bajya muri bya yoga biriya bindi birambagiza abantu aho kubyuka bajya muri za mucaka aho kubyuka bajya muri za meditasiyo ngo za relaxation n'ibiki byose ngo bikomoka cyane cyane no kurya rega biratangaje uburyo abantu bashobora guta umuco wabo abasomyi nibo batwigishije ubukristo badutoza gukora imyitozo ya gikristo gusenga bucece kuzirikana gutuza gusengesha umubiri wawe byose nibo babitwigishije ariko kujya kubona ukuntu nko mu bintu nk'ibingibi abahuriyemo bajya gushimira ibintu za meditasiyo za yoga za flexology ibiki n'ibiki byose ukabona basa nkaho bagenda batwarwa ahubwo kurushaho n'iyo mico nyine ikomoka mu madini y'abahindi y'ababudiste ntabwo ari mibi ariko ikibazo ni uguta imico yanyu kugira ngo mufate imico y'ahandi mwibaze rero abo bakinnyi baturutse mu bigwa bya Fiji bo mu gihe abandi mu gitondo babyukaga bajya muri izo za mucaka bajya mu bikini biki bakora za yoga babyukaga bakora isengesho isengesho bakabyuka bakora isengesho bashimira Imana basingiza Imana babona umudare batawubona icyabo ni ukuzamura ibiganza bagasingiza Imana bakayibyinira bakayishimira bakabikora buri gitondo muri ya Village Olympique mu murenge waho abari muri Olympique bose bari aho bararaga aho babaga noneho bajya kubona bo bagatangira rero ibisingizo by'Imana indirimbo yabaye icyamari cyane ibyo bisingizo by'Imana niyo yitwa ngo Moravi Veyi Jisu bivuga ngo izere Imana izere Nyagasani Yezu ibizigo byose zabyikorewe amagambo meza cyane te confiance au Seigneur il te guidera wowe izere Imana gusa ubundi izere na ko Yezu Kristo ibisigaye azakuyobora iyo ndirimbo rero yabo yabaye icyamamare ku buryo mushobora no kuyibona kuri za YouTube nyinshi kuko abantu bagiye bayihekanya atera abantu bagiye muri Olympique babari bibereye mu gusingiza Imana bibereye mu kubyinira Imana noneho rero igitangaje ni uko wagiye kubona ukabona na ba bandi bari baje wenda bazanye n'ibyo y'ubupagani n'ibiki byose kubona ukuntu barabashungereye bagatangira nabo bakaririmbana nabo bakaririmbana nabo nabwiye ntibatsinda batatsinda bo ikibahuje ni kimwe ni Yezu Kristo ikibahuje ni Yezu Kristo mwibaze ubwo butwari mwibaze ubwo butwari abo bantu bagize bakomotse mu gihugu cya kure nk'iyo ngiyo hose bakumva bagomba guhangana n'ibaraga bya shitani byagiye byikoranya kugira ngo bazakore ibintu by'igipagani bo bakaza baje gusingiza Imana baje gusingiza Imana ngo ati batsinda batatsinda icyo tureba ni uko dufite ubutumwa tugomba gutanga hano ubwo butumwa bukaba bwitwa ko tuje gusingiza Imana icya nyuma rero navuga kuri ibi biganiro ni uko ba bandi bakoze ya mikino y'urukozasoni bahise babisiba nta nawe ushobora kongera kuyibona kuri interineti iyo ni intsinzi bakwise bavandimwe iyo ni intsinzi ikomeye cyane kubona imihango nk'iriya y'urukozasoni yigaragaza abantu bagamije kuyamamaza wajya kubona ukabona bene kubikora nibo bakozwe n'isoni nibo bagiye kuyipfurika ubu ngubu barabihishe ntawe ushobora kongera kubona
iriya mihango yo gutangira imikino ya Olympique. Ahubwo hari uwanyibiye ibanga ati ubu ngubu ahubwo barimo barasubira mu mihango bari bapanze yo gusoza, kuko bari bako hari kuba ubupagani burenze ibya mbere. Noneho ubu barimo barabisubiramo kugira ngo mu gusoza bazerekane ibintu dawe ya bidakomeretsa umuntu uwo ari we wese, yaba umukristu yaba umuyisilamu, babana bari bose bazaba bahakoraniye bazakore ibintu bishimisha bose. Tubyizeye. Ariko umuntu ashobora kuvuga ati mwibaze namwe kubitekereza byonyine gusa, bakoze imihango nk'iriya bagamije gusebya idini ya Isilamu, bagamije gusebya Mahamadi, mwibaze icyakurikiraho, mwibaze icyakurikiraho, mwibaze na nk'abakoze imihango nk'iriya bagamije gusuzuguza idini y'Abayahudi, mwibaze icyakurikiraho. Njye mbireba hano ndi muri iki gihugu mbamo, iyo amakiliziya yacu no muri kiliziya Gatolika ndetse n'ay'Abaporoso aho bahora bandikaho ibintu byo gutuka abakirisitu, bagaca bakandikaho ibintu by'ibitutsi, bagashushanyaho ibintu, bagashushanyaho ibiki n'ibiki, ubwo bigahita bakavuga bati kiliziya ahangaha ibi n'ibi, ariko ukabona no mu binyamakuru ntibiciyemo. Iyo hagize uwibeshya akagira akantu gato yandika ku rusengero rw'Abayahudi, inkuba zirakubita. Noneho wakwibeshya rero wakora ikintu cyangwa nka profanasiyo ku musigiti w'Abayisilamu, muzi ibikurikiraho. Kuki rero umucunguzi w'ijuru n'isi areba agomba gukubita mu cyondo gutyo tukabyemera? Uru rugamba abakristo bavandimwe rwahagurutse ntirugomba guhagarara. Twamaze kubona ko abakristo dufite imbaraga. Gucecekesha abakristo ni ugucecekesha Kristo. Muzirikane Sawuli waje kuba Paulo mutagatifu yakozwe n'intumwa umutwe wa cyenda afite gahunda ngo yone nako yanabyemeraga. Nta bugome bundi bwari burimo, hari benshi babikorana ubugome n'ubutindi no guhimana n'ibiki n'ibiki, bakagenda bacecekesha abakristo n'ubukristo. We yemeraga rwose ko ari mu rugamba nyine rw'abantu barwanya idini yabo ko agomba kubamerera nabi. Yezu amusanga ari ku manywa y'ihangu, Sawuli Sawuli urantotereza iki? Aba yihonze hasi, aba ku ifarasi yihonda hasi, aridunaho agapira. Uri nde se nyagasani uwo ntoteza rwose ngo yewe Yezu w'i Nazareti utoteza gute se? Ubwo aramwumvishije nyine ko gutoteza abakristo ni ugutoteza kristo. None nkora iki? Genda ujye kwa Ananiya karabe ubatizwe ngo amare iminsi ye amaso yaba nk'ibintu kugira ngo ashobore kugira amaso mazima, ubwenge buzima, imitekerereze mizima wo gukurikira Yezu Kristo. Aza kuba igitangaza. Nkuko ibaze noneho rero abafata gahunda mbisha yo gutoteza abakristo, yo kubamerera nabi, yo gufunga insengero, yo gufunga za kiliziya, yo ku e ha icyo mutazi no gukinisha na kristo. Ibyabereye i Paris byagombye kubera isomo n'abandi bose. Guhangana na kristo ni uguhangana n'umwana w'Imana, kandi amaherezo Imana niyitsinda mu bintu byose. Cyakora igira ukwihangana bati wenda barahinduka, wenda barisubira, wenda baribwira, igihe cyageze Imana igafata icyemezo ntawe ushobora kugihindura. Dushimire Imana rero kubera ko ifite inzira nyinshi cyane inyuramo kugira ngo itsinde ibyabereye i Paris. Kristo yaratsinze kandi azahora atsinda. Naduha umugisha ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen.